ndirirende ese ndirirende ko nawe mfite Ndirirende Ariko se rumwe shimu ntwa mugwe nzoga niri gukwica aje Amanya data Zaza kwica Tuma mu rugero Ana gwonirizi bako rya kana ushiremo kandi eh asi champion boko ko ngo isuko nageze ngo ari cyo dupfanye na fungwe funze ni wasu eh fungwe ni wasu ushaka situbanye nawe ubwo mu bintu byiza ariko se ubu mu byukuri tuvugije kuri nge na kene bise Nakazi wangu nagiye nakintu napfaze kubyo nabora kuza gusura. Kandi kintu nawe niwatinze yo winyabije uraza. Eh ni ishuri naryo riga. Eh atse ko se shaho gire ngo nubwo naje nitwa nuko nari kugumayo. Iki? Ntaho navuye, ntaho nagiye. Gutese. Ako uzikuriya mugore yagize gutya gafata abana banjye bose akabanyangisha Ese birashoboka Byarashobotse Isimbi yarabanje ati papa ati nitwarire yawe mibi Mutoni we Yarazinza aragenda Ava mu rugo yaratorongeye neza neza pe eh Ari tukwaho yagiye ndimo ndahakeka ndacyashakisha amakuru neza yagiye hehe Uyo umva ukurikiranye umva yaragiye. Reka ko ashobora kuba yaragiye kwa papa we. Papa wane? Papa we mutoni mutoni. Hey. Urahazi se? Shaka, ni yaba amazi simba naragiye kureba umwana wawe. Azi kurera umwana ari uruhinja, ukamukuza, yamara kuba inkumi yo gusabwa. Agatangira kiga imico nk'iyo ngiyo, none ubasigaye asa neza abaye gitonore. Ah, papa, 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 papa. Yabaye igitonori sinzi umuntu uri kumwitaho sinzi ngo ubwo ni uwo se sinzi niba ari utwo dusore twiryo niyo ese umve ngo nanjye nabiburiye umutwe biburira uburyo rero reka nkubwire biseruka ntukabone nkubaza ngo suramuzi ugire ngo niyihe mpamvu buriya tubamenya uburyo buriya mugore yabyaye urabuze Nigeze mu biganiriye byo. Uretse se ye. Cyo nabwo twabiganiriye ho. Waga kuye kuzafata umugore ukamwicaza. Ukaganira. Ukamubaza. Ukumva ibyo yavuze. Wandi shono gusanga arafashwe ku ngufu. Wewe ndukabo urahonga wicaye. Ntazi neza ariko umugore afashwe ku ngufu. Hanyuma akaba yibanira nihungabana. Ndirirende. Ndirirende ko nawe mfite ubu buzima mpura n'akaga mpora nibaza ninde naririra nareba hirya no
urasutse none siko numi wowe komeza neza nanjye ubwanjye n'umuntu siko nifuje kukurya kandi ntari umugabo umushaka abagabo bari pebo kuko sinzi uri buce mureka nkubaze yesu we nzi uri buce koko ndaba bimeze gute umumutoni wowe kandi bya bintu bifunanza bike yesu kirisi umumutoni tuzora mu bitenge mu bitambaro mu biki ni wowe yesu ibi ni ibipantaro nawe yesu kirisi tuzi bitenge umumutoni kabisa umushoramari wawe ewana umva umutera nkunga wawe ndabona gukijije kabisa wakoze umunwa nakubwirwa usa neza ntuje uwo munwa wakoze ryari twe tukerwa imihana dusenga tugira gute ari umwe turi gusengera ngo mutabarwe sha basi se mwa muto wambabare nange uwo muntu ukazamuzana ntavuge ukazacakira gutera nkunga mama gada ashaka rinye ubuzahora muri ubu buzima koko pe kugeza ryari wamfashije kuko umva madamu ndanyumva dabi tuzagira ngo mu mutoni hari imico mibi ngira cyangwa nagenzemo se imico mibi ndahari ibyo biganana nabyo byo tugomba gukorana umwana yicaye aha nanone mba wene nari ntandukira imva byandenze ngiye byari bindenze niba wagucomotse nyine ntakereka tubyibo rero umva cyari kinjaye nubwo nari nsanzwe ugiye ngira ngo wihangane yonda tuganireho gatoya sinkwicire gahunda uyu mwana ari mukuzane ngo mfashe rwose mwakire nta mukozi ugikeneye wabivuyemo siko mureba nawe nta mukozi uje kumwakira akazi umwana warebesheje ingufero inyuma nk'imbobo kawe se kuko aha se yibeshye ko yaje gusyaga kawe ndakirana kuko pe yemuho harya ngo reka nyamapfundo kakika kanyesu ubu se ufite isuku Tanu urugo rugufunda urugo rutwego rwa munsi. Fana mase. Hey, subisamo. Yo vumbe cyane abarekire. Ese mama ka. Umwana usuke mu bana mutemba urugo. Okay. Na mukoze nyame. Usubana nyigira amafaranga yo guhemba bakoze ntawe. Uratinya ubukaga imana ngo nta mafaranga ufite it's okay amafaranga ndayafite yes ariko sha urabona kategori ndiho gukora yo gukoresha umwana usutya nese umwana uje kwa kakaza asatya atana karabye ndiba none igisogisi yambaye wagira ngo ni sandari ndeba mana ari guhengereza ubutsinzi no buri hanze sha nukubera ubukere mu moto nuko uri hangana umwakire pe basi ni budashaka no mukozi amufasha ubumucumbikiriye sibyo ndakwinginze pe mumfashe basi ubumucumbikiriye sibyo ntago nanjye mu rugo bimeze neza pe kandi ndabona nta muntu muri kumwe hano n'ukuri mumfashe wenda n'ubugende umwiyumvamo gakega cyuzagira umukoreshe no n'ubundi muri iminsi ufite gahunda yo gushaka umukozi urenze umwe cyakoze ariko ntago byabura rwose ntibyananuye cyo nuko ntaje asasha ubanza umusubire neye n'ubukene wihitaho nawe umva yuko umva mukecu utarengaho ngaho subira inyuma menya utorta katahirya aho ndi kumukari kongo wari ukuntu kankoba ndakubwiye gusukana gatebo mu kazu kawe mu muheno papa kabizo uraho nga uriya mugore uba mufata ku ngufu tekereza umuntu w'ingare ashaje nabara ko ashaje kuko ingare ashaje ari umwana muto uyungana nka angana nkurya nkuri ya mukobwa we uzi uko ubwo bugare wenda yarakoreka kubaze mu pesi byo nyakuze tekereza umuntu ugira amahanda angana kuri umugabo wa cyangwa umusore wa mugari kasa akamujya hejuru ninde yamwirenze uriya ah papa ako we banza ajya mukubwira ukamwitiranya cyane ka nkubwira wowe iki umva nkubwira uriya nanamenye ko yafashwe ku ngufu nazashaka umuntu wa muteyunda nkamugurira icupa yaba ari umugabo urumva papa noneho nanjye kugira ngo nirwaneho biba bimeze nk'intambara noneho tekereza akiri umukobwa kandi ubashaje mbese rero kandi ushaka nkubwira fata umugore we mwicare muganire wumve n'ikibazo yaba afite mu mutwe umworohere wowe se nawe ntiworoshye nawe uri umuriro nta muriro ubana n'umuriro wowe niba uri umuriro
we akwiye kuba amazi yatabaye amazi wowe amazi wakaba umurimo hanyuma mukicara mugahuza mugashyira ibitekerezo hari ukumva impamvu ushaka gusanga wenda afite iryihungabana cyangwa se yenda ukabura aho ngaho tazi neza wenda uko yabarahuye n'ikigabo naje gifite ibibazo nk'ibyanjye wenda bakicara bakanahuza n'ese wubyumva ha sha akicara bagahuza umuntu bahuza azagenda arongore namubwira iki nashaka azanarongorore ariko remera yuko ashobora kugenda gahura n'umugabo nkanje udafite cyahomba cyangwa kugira mu mbe umva kuvira muri ishuti yanjye no mushobora uzajyana Sinzakura. Urugero ntanze n'abantu yabarahuye n'undi nkanje nawe udafite cyahomba na nyine wivugiraga nawe wivugiraga koko uriya wamuhera icare muganire mukemura ibibazo akubundi uwo mwanya umugabo yajya ubona wo kwirirwa muri stress z'urugo akajya no muri stress zo kujya kwicaza umugore ngo baganire nyamara namwe tigiburi yayo cha uriya byararangiye yabaye urujyo yarenze no kuba urujyo yabaye nyakwigendera byarenze no kubanya kwigendera uriya ngo kwicara mu rubakarira abantu nyamara ushobora gusangura mutse umwegereye akakuganyira akakubwira ibite uko yiyumva dore yuko asigaye anasoma no kugacupa ako nako kakamugura ukicara hasi ukamutekerereza ukumva ibye hagira abantu bakagarura ku ajyana n'umugore mukaba ye mukano voya ushobora no kurigura imuhira ukagatahana ukamwoshyoshya ukamwumva ibitekerezo ukamugira inama cyangwa se nawe akakugira indi mugahuza ariko nyine wenda kubera yuko asobonereka mubaza bise uramutse usanze yarahuye n'undi nawe umeze nkawe imba zikaba ari imba barebyiri zibane ako uzi ko umugore wanjye ndamuzi ndamuzi kuva kurwara kugeza kuri wa musatsi kugeza ku musatsi wo kumuka uriya uwo babura bagahuza ariko kandi nanone nta nubwo byambabaza nanjye mfite ukuri bw'indwana ho kwaje ibanga nyine nanjye muri iyi minsi mfite nanjye cyuta nanjye cyambabaza ko ariko wareremba urugo bonye uzamwicaze muganire cyangwa muze mbagire inama akareka uzaze mbagire inama turebe icyo gukora cyagira n'amahane se usana amahane kugira gakecu usumuka ntanya pamutona twagahanye inzu yo hanze ukabwira nyoko bukwe gutyo Mama ukumbwira ngo ndakicara kwishyiga. Nagende nawe yishyigikizeho hariya hiryo. Sanuzi ko agira amahane. Genda bize gusaba iki wangunzwe. Muzima busanzwe unzi mu buzima. Unzi nzi umupfu. Sinakubonye se kuri YouTube. What? Kubonye kuri YouTube muri video urimo urakanga abantu ngira ngo ni ibyo muri filime kumbe no mu buzima bisanzwe kugira amahane njye uyu sinakubonye banzu ndebe nyitegereze neza njye wambonye kuri YouTube njye wambonye mu mafilime warambonye ndabona ari wowe abaswa musana basaza wambonye muri filime wiruka wari urimo urabwira nabi isimbi na mambo isimbi ari gushakisha mama we umukobwa wari warabuze mama we nakubonye nabonyemo umuntu ni wowe ariko ubu nabonye uzi umubwira nabi wenda no kumukuramo roho icyo gihe wari kumwe n'umudamu wari wazanye na papa kukiri kandi yambwiye ko na bambwiye ko aba muri kino gipangu agahungu nagahaye jari karayizamuka ngahereza shyorongi karayimanuka none gatangiye kwivuga imyato nka kari munzi wako uyu niwe mukozi unzaniye wowe ufite amagambo agana atya umuntu ibintu kari kumbwira simbi filime mambo ubajyanye ku biryo bya sena ariko ukiraho ijambo kuri nde hari icyo numvise subiramo neza gake gake ngo simbi mambo umugore ibyo gutabara byo si imbere nashaka baba baritabye n'ibirenge ngo dukina filime ngo simba agira ate njyewe nakubonye muri filime kuri YouTube hari hari umukobwa arimo ararira afite agahinda kenshi ari gushakisha mama we wabuze icyo gihe yari ari kumwe n'umuhungu
wari ufite ibisatsi witwa mambo icyo gihe winjira ndakira kabibona mama ka cyangwa n'umusaza asaraka mu kwijambo uyu mwana ujye avuga yarabibona ntago yari filme nigeze kuza sanga simbi mambo Rosa yanya menyo ni tuye mahariya wa mugore ushinze na utema na buretse harambona cyakigabo kimisatsi yacu ndayipfura none aramutsobanurira gicanye na pitawe baremesheje bahamagaye abanyamakuru mu rugo rwanjye urugo barwigaruriye rega simbi yatune yatwe he he ngo gushakishanye nawe kumbe nkabibona ibyo bintu byarasohotse warabibonye narabyibonye nge bashyize mu karubanza bashyize hanze nkabibona simba asigaye anyiryaho asigaye aciwe handa nkubita ibuno nacyo kakankubita ibere nacyo kakanjomba urwara rumeze nk'urw'injomba byuma simbi ntabwo yabikora arambona buretse atahe noneho arambona ehe kumbi kabonye nyina yego kabonye nyina ko bishoboka niba byarageze hanze yaramuhunga numva aho mbe nzamutsemo ubaho ngendagerayo umva ko byararangiye rwose bikiri kunategeza ku makuru byararangiye amata ni mu mpaguru cyangwa nimugende ngiye ubufasha bwanjye ibyo wenda binarore mfashe rwose uyu mwana mfashe ureba umwana afite amagambo menshi nawe ntahengekero mfite we aravuga kurusha suka aravuga nk'ifirimbo aravuga nk'ikondera oya aravuga ibyo yabonye ariko mu minota ingahe kwakuzaniye amakuru utanuze sibyo mu minota ingahe yicaye aha nkumva amagambo yose avuze umva ukuntu angana byagiye hanze sibye yuko nawe mbona yahahamutse sinzi n'uburyo mwabana ariko rwose wamfashe ukamuhenge sibyo ubwo wamushukuye mu gikari aho wakoraga hakuwe n'iki yahakuwe n'iki ntabwo ashobora kuba adashoboka ejo bundi ntabwo mwavuze ngo yabonye akazi yashamu mamuto naho yagiye gukora disi ngo yasanze ariho kwazi arangije yanga guteranya umugabo n'umugore ahita ahitamo kwigarukira mu rugo hee nje kugusaba rwose ubufasha mu bumengeke yahantu sinakubwiye ko abaswa basa n'abasaza uru rwanda ahubwo rufite ikibazo mu mutwe iki cyano kijyane kwa muganga ntabwo kirwa gake kiboroga ngo kirashaka se none kiramubonye kirahavuye isuku nabonaga nagiye kuba ikibazo mu rugo rw'abandi n'ubundi uri ikibazo ni wambere igisubizo mu ntera ibitugu mu ntera ibitugu mugende mugende ntimukandisha umutwe hano ntabwo ariho baza kujugunya indushyi hano ntabwo ari induba baza kujugunya imyanda udutekerezeho muvana udutekerezeho wowe nta kibazo mfitanye naho izo ngemba rusatsi n'ingendo biri kunzanira mu rugo wirirwe mama ka ntabwo wambwiye nabi nta kibazo kandi urabese nta kibazo tugirana twigendere umwana wa twigendere gusa ndacyagiyeyo reka nsake icyumba cyasigaye niko suga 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 kose ubwo uri mubi ndi gusenga ijimuka ahubwo aho tafite imana wase komeza usenga neza ko masenge suga kinjira no ko kwicyo tsabira cyaje kugeza umugisha mama ndagubwiye nakwishijishano mu rugo nakwishijishano nta muntu mfite tuzaritoragura zana gatubwire kubwire inkuru nziza rero nabonekewe ari muri utu ari muri utu umeze kutsengagara ko nzava mu muhanuzi umeze nka buda yena jya gatsengera Ndirirende kamusengera akabona amafaranga ntagira umujinya gakunze kabere neza senga umwigiza abasenga cyo senga ari muri utu ari muri utu ari muri utu kumuzahera mu cyaro n'abazimu muzahera mu cyaro kugeza ryari umva si cyo rega matwira nasenze rero imana imbwe ko tugomba kugurisha kano kazu ugurisha ke aka kazu ukaba amafaranga nka kigero ndacuruza risubiza aho uri kuye hehe risubiza aho uri kuye nuko nzatungwe n'iki njewe sinza abaho gute gurisha iyi nzu kuko imana irabimbwiye ngo ninicuruza nzunguka nacuruza ibiseke ni nacuruza inkweto tuzabona amafaranga ni wowe ucuruza amafaranga yigurisha ngende
Akariho akazabaho n'akatazabaho.